hari amagambo umuvugizi wa guverinoma ya Kongo na guverinoma ya Kongo bavuga bitewe n'uwo babwira iriya ni communication iriya no kubwira abaturage bayo dore twakoze ibishoboka byose kagahugu gahora gadutera ibibazo twongeye turakavuga ntacyo bihindura kuri iri tangazo abantu twasabye gukora ibi n'ibi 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 n'ibibanze ntago umwe nabyanga bazamurebera izuba kandi byanditsemo ariko ibyo harabo mva arimo kwigiza nkana kuko niba FDL ifatanyije n'ingabo za leta wayijonjora mute bazabarasa bose M23 ukurikije ibyanditse hano kuko singivugira ariko nkurikije ibyanditse hano yagombye kubanza kushyira mu bikorwa ibyo isabwa hari kindi kintu gikomeye cyavuzwe muri itangazo abakongomani bagerageje guhisha ikintu cyo kuvuga ngo aho M23 ivuye uriya mutwe wa East Africa ugomba kuhajya niyo waba urimo n'ingabo za Kongo nta kibazo gihari ikibi ni uko wahava hakajya ingabo za FARDC gusa cyangwa se n'iza FDL uzi uko banafatanya ibihe byiza kuri wowe ukurikiye Ukwezi TV waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga uyu munsi turi kumwe n'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda ni Alain Mukurarinda tujye kuganira ku ngingo n'ubundi zireba leta y'u Rwanda zireba guverinoma y'u Rwanda cyane cyane ariko ibishingiye ku mutekano wa kano karere mu myanzuro yavuye mu nama iheruka kubera i Rwanda muri Angola harimo ko guhera ndavuga ngo ubu tugiye kujyana ikiganiro byakabaye byatangiye ko umutwe wa FDL n'indi mitwe iri mu burasirazuba bwa Congo yakabaye yatangiye gutaha mu bihugu ikomokamo ubu ndavuga imitwe ikomoka mu bindi bihugu nka ADF ikomoka muri Uganda FDL ubwo niyo ndi bwibandeho kubera ko turi mu Rwanda yego ndavuga ni ese abantu ba FDL hari abo leta y'u Rwanda batangiye kwakira bashyize intwaro hasi bakemera gutahuka nk'uko imyanzuro y'inama y'u Rwanda yabivuze bihagaze gute kugeza uyu munsi ntabatangiye gutahuka ntabatahutse kuko ntabwo twabonye hari benshi batashye mu bihe bishize benshi cyane baza bajya mu tobo bajya mu buzima busanzwe abantu bashatse imibare yazagaragazwa wenda habarimo n'abakiya baba barakurikiranywe ku byo baba barakoze ntekereza ko niba hari n'abakurikiranywe hari n'ababirangije ibihano barangije ibihano ariko kubirebana n'ababa batashye bashya dushingiye ku kurari ya ririya tangazo rya Rwanda nta makuru mfite uretse ko bahari n'abanabimenye kuba bataraje kuko amasezerano cyangwa se ibyo abakuru b'ibihugu na za guverinoma bumvikanye i Rwanda ngira ngo bimwe bidashyizwe mu bikorwa byabangamira n'ibindi ni ibintu navuga ngo byuzuzanya kuba icyo ubwacyo kitari gukorwa ntimubona ko n'ibindi byanze bihari bishobora kuzatuma bitagenda neza kuko nko M23 bo baravuga bati biraguye yuko dutuza ko dushyira intwaro hasi ko dusinzira FDLR ikiri ahangaha iri guhiga abitwa abatutsi muri Congo ikabica byumvikana ko ni ibintu byuzuzanya ariko ntekereza yuko tugomba niyo dusoma ririya tangazo cyangwa se tureba dusesengura turebe ibyakozwe ni no kureba uko rigomba gushyirwa mu bikorwa ese uko byavuzwe birashoboka hari igihe bashobora kuba baratanze igihe gitoya ibyo ngibyo nta gitangaza kirimo hari igihe bavuga ati wenda dutanze iminsi ine cyangwa itanu bibwira ko bizashoboka byajya gushyirwa mu bikorwa ugasanga biragoranye ntekereza ko uyu munsi ntabwo twahita twihuta tuvuga ngo ibyavuzwe muri iri tangazo ntibigishyizwe mu bikorwa kuko hari bitabaye tugomba no gusize ngo tukavuga ati uburyo byavuzwe byari gushoboka hanyuma muzi ko gushyirwa mu bikorwa ni uriya mutwe wa East Africa ugomba kubikurikirana nawo urimo urashyirwaho ushingiye ku byari byaravugiwe na Nairobi mbere na Rwanda ese niba umutwe urimo ushyirwaho uyu munsi ukaba utararangiza gushyirwaho ari nawe ushinzwe kureba iby'iri tangazo kureba ko ryashyizwe mu bikorwa gushaka uburyo bwo kurikira mu bikorwa nawe ukaba utarajyaho ubwo twavuga tuti ibintu karabaye ntibikibaye ntegereza yuko ni ukubyitondera dutegereze n'icyo bari buvuge uyu munsi nk'uko uri kubibaza ariko hari n'abashobora kubibaza noneho babibaza uriya mutwe washyizweho ese ko tunahere kuri ku byagombaga kuba mbere ese M23 ko bari bayitegetse tariki runaka guhagarika imirwano ese yahagaritse imirwano dusanze se koko yari ihagaritse si ukubivuga gusa mu itangazo ni no mu bikorwa
ese nyuma yo guhagarika imirwano basubiye inyuma uzikora ko byagomba gukurikira bakajya aho bababwiye kujya ni ikintu cyiza gishya kinashimangira ibyo Rwanda rwamye ruvuga ruti nta bakongomani nta handi bagomba kujya ni muri Kongo kandi niko byemejwe ibyo ngibyo ntekereza ko ari uretse ko byanditse muri iri tangazo nta bandi bantu babivuze no muri Kongo bwa barabihishe barabihishe kandi ubundi baragombye kujya kubivuga ku maradere ko baratangurana bakavuga ibindi byo ngibyo ntagara byo turi bugarukeho ariko ibyo byaravuzwe urumva rero hari byagombye kuba mbere nabyo mwagombye ko mwarebajije kandi nzi neza ko ari itangazo bavuze bati duhagaritse imirwano haganyuma hari gusubira inyuma hari gusubiza intwaro ibyo byose ni ibintu bigomba kugenda bikorwa bigakomoza no kuri icyo waruvuze uti baravuga bati niba FDL itavuye hariya cyangwa se niba FARDC yakongera ikaturasaho natwe ntago turi buze kubishyira mu bikorwa ariko hari icya mbere bashyize mu bikorwa birumvikana yuko hari kindi kintu gikomeye cyavuzwe muri itangazo abakongomani bagerageje guhisha ikintu cyo kuvuga ngo aho M23 ivuye uriya mutwe ugomba kuhajya uriya mutwe wa East Africa niyo waba urimo n'ingabo za Congo nta kibazo gihari ikibi nuko wahava hakajya ingabo za FARDC gusa cyangwa se n'iza FDL uziko banafatanya uyu munsi rero niba ibi uwo mutwe utarajyaho ibyo bintu bikaba bidashobora gushyirwa mu bikorwa kuko niwe ugomba gushyira mu bikorwa ukanabigenzura ntabwo wakwihutira kuvuga ngo kubera ko kimwe kitaraba ngo karabaye iri tangazo ntabwo rizabashaka gushyirwa mu bikorwa ariko se ubundi mwebwe mukimara kubona itangazo rivuga ko imitwe izamburwa intwaro ikatahabwa mu bihugu yahozemo FDL rimaze imyaka myinshi mu burasirazuba bwa Congo no mu bindi bice bitandukanye bya Congo yagiye ikora ibikorwa bitandukanye igihe cy'abacengezi kugeza n'uyu munsi mwabonaga itangazo bwaryo rihagije kugira ngo FDL umutwe abawugize bose bahite baseswa bahite bamburwa intwaro basubire mu gihugu mwumvaga ari ibintu byoroshye ibintu byose bigira aho bitangirira uribuka ko mu minsi ishize hari byari byarateye ngo FDL nta igihari bikavugwa na guverinoma ya Congo president ubwe yes president ubwe ubundi bugacya ngo FDL nayo niganiye na guverinoma y'u Rwanda ubwo akaba arivuguruje ikintu gikomeye cyabaye hari ibi bimaze kukubwira hari ukuba baravuze bati ibyo bintu muvuga ngo M23 ni subiri yavuye byararangiye igomba kuguma muri Congo na ikibazo cy'abanyekongo kigakemurwa n'abanyekongo hari ukuvuga ngo ntitwashyiraho ahantu ingabo za Congo zitajya niza M23 ngo dutanze igihugu ngo dutangiye balkanisation ibyo byararangiye biranditse FDL nako M23 ahivuye hazajya ingabo za East Africa icyo ngicyo nakukigarukaho ikindi cya gatatu muri iri tangazo FDL yanditsemo nk'umutwe witwara gisirikare uyogoza kariya uri umwe mu mitwe uyogoza kariya karere ibuza amahoro Red Tabara yanditsemo ADF yanditsemo ibintu bitajyaga bibaho ni ukuvuga ngo rero nk'uko nari ntanye mbivuga ngo ibintu bigeraho bitangirira uyu munsi ntawe uzongera kuzana gushidikanya kuri FDL irahari ndetse hari n'abanyamakuru bahise bahamagara babavugira turabyumva turakurikira kuri YouTube cyangwa ku maradiyo si niba kariyo ariko yaravuze ati turahari dufite intwaro zo kwirwanaho cyangwa se no kurwana ku mpunzi bati nta nubwo tuzashyira hasi niko yasoje avuga icyo ngicyo rero nta kugishidikanyaho bivuze ngo rero ngo kuba nk'uko rero bibajije ntabwo ari ngombwa ko duhita tujya ngo bahita bavuga ngo tujya kubasheshe bashyize intwaro hasi batashye banza bemera ko banahari nubwo barabyemera noneho ibyo ntabwo uzongera kubigarukaho igisigaye ni ukuvuga ngo bahari bakora iki bahari bagamije iki bahari intwaro byo yaravuze ati turazifite twakwirwanaho tukarwana no ku mpunzi dutewe twarwana ibyo ntabwo kubishidikanyaho noneho ni ku mugaragaro ariko ngo ntizongera kubihakana ari ndovuga guverinoma ya Congo guhera kuri muvugizi wayo guverinoma na perezida wayo ejo ntibazongera kongera kuvuga ngo yaratinzwe yarahashizwe cyangwa se ngo ibyo byarangiye ahasigaye rero reka turebe ese noneho ibyavuzwe mu itangazo biraza gushyirwa mu bikorwa gute by'umwihariko iyo urisomye hari agace ngira ngo na kamunani kavuze kuri M23 nari nasubiza na cya kibazo wambabajije yavuze kati itavuye aho yafashe ngo ntisubire mu birindiro yahozemo
abakuru b'ibihugu bazatanga uburenganzira bwo gukoresha ingufu za gisirikare. Nuvuga ngo byasabwa wenda na wa mutwe umaze kujyaho, turabona M23 ibyo yasabwe byose ntabari kubishya mu bikorwa, dushobora kuyitera tukayirasa. Niba bashobora kurasa M23 n'indi mitwe bavuzemo, bavuze amazina, nabivuze FDLR, navuze Red Tabara, navuze ADF, nayo bazegera muri ako gatebo. Niba bavuze bati twebwe turahari, turi tayari, turiteguye, abantu twasabye gukora ibi n'ibi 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 n'ibibanza, ntabwo umwe nabyanga, bazamurebera izuba kandi byanditsemo. Ariko ibyo harabumva harimo kwigiza nkana, kuko niba FDLR ifatanyije n'ingabo za Leta wayijonjoramo ute? Bazabarasa bose uyu munsi. Nta nkuko tumaze kubivuga, bavuze yuko FDLR irahari, nayo bwo irabyemerera. Ntekereza rero ko niba ihari, kuyitandukanya n'ingabo za Congo ntabwo ari ibintu byoroshye, nako ntabwo ari ibintu bikomeye. Kandi ingabo za Congo wibuke ko ziri muri uriya mutwe, niba zikomeje gufatanya na FDLR nkuko hari raporo urayibuka yagumye no gusohoka ofisiyeloma cyangwa se ku mugaragaro noneho muri kuno kwezi, nayo yabikomojeho ivuga iti barafatanya, dore abajya mu nama muri FDLR, dore n'abajenerali bo muri DRC bajya mu nama, dore aho zibera, dore ibyo babaha. Iyo raporo irahari, si ukubera ko bamwe batabivuga nako benshi batabivuga, babyirengagiza nkana kuko bidahari bitanditse. Uyu munsi rero niba FARDC yiyemeje gukomeza gufatanya na FDLR, ninde uzabura kwica iri tangazo? Ariko n'ubundi ni umutwe wa M23 wakomeje kuvuga ko ibyemezo by'inama z'abakuru b'ibihugu ziba zose biba ari byiza, ariko Leta ya Congo itabishyira mu bikorwa. Ndetse n'icyo bavuga ko barwanira, bavuga ko barwanira amasezerano atarashyizwe mu bikorwa, ibyo bumvikanye na Leta ya Congo bitashyizwe mu bikorwa. Kuki? Kuko turanabihera ku nama iheruka ejo bundi yabereye Rwanda muri Angola, ibyaze bitangazwa na guverinoma ya Congo byari bihabanye n'ibyavugiwe mu nama. Ngira ngo ariko mu nyamakuru mugenzi twabiganiriye turanavuga tuti iyo biratangaje, iyo ubonye abantu bavuye mu nama bamaze gusinya iri tangazo ryasinywe na Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo, bamara kuvamo muri iryo joro bakirukaha bakajya ku mateleviziyo bakajya kuvuga ibintu bitaganiriwe mu nama, bihabanye n'ibyavugiwe mu nama, ngo u Rwanda ngo mwabibonye rwaje ruhagarariye iri ritangazo n'amapajanga irasomye, ntaho ibyo bintu bibona. Ahubwo ubona yuko nibura bya bintu nakubwiye bine by'ingenzi, icyo tutavuze impunzi noneho zavuzwe zanditsemo, abantu bari hano bamaze imyaka 20-25 bageze barenga ibihumbi 70-80 bamaze imyaka 20-25 babaje kubona igihugu cyabo guverinoma yabo itajya yibuka bene wabo, ariko noneho byanditsemo. Twavuze hariya ingabo zigomba kuzajya, ubwo butaka bugomba kubuvaho, abakongomani abasirikare n'imvuturi ikabuvaho, bamwe bavuze ni zone tampo bandi bagite uko byitwa kose, ariko icyo cyaremejwe, hemejwe yuko M23 igomba kuguma muri Congo n'abakongomani nk'uko byamye bivuga, ntabyo kuvuga ngo nibasubire hababo. Ariko ntabwo turi bubice ku ruhande, Leta ya Congo iyo yasohoye itangazo ritari iry'ukuri inama y'u Rwanda ikimara kuba, ivuga ngo bagomba kujya muri Sabyinyo, ariko birebye iri tangazo Sabyinyo ntaho yisanga. Nyine tugomba kugendera kuri iri tangazo nirinanirwa kushyirwa mu bikorwa, uyu munsi hazagaragara uwanze kurishyira mu bikorwa. N'ubundi byamye bivugwa nta gihe tutavuze ko harabura ubushake bwa politiki kugira ngo Rwanda yabaye Nairobi yabaye Addis Abeba, ubikomojeho M23 yaganiriye kenshi na guverinoma yayo, niba baraganiriye bafite ibyo bumvikanye, niba barongeye kurwana nuko ibyo bumvikanye bitashyizwe mu bikorwa, ibyo birazwi. Si uko rimwe na rimwe mu itangazamakuru ryaba irya hano ryaba muri Afurika ndavuga mu karere cyangwa mpuzamahanga ibyo bintu babyirengagiza, ejo Perezida wa Repubulika yabikomojeho. Ariko ibyo bintu bimara imyaka 28 hari MONUSCO, hari ingabo za Congo, hari kuki byose bijya ku Rwanda byose, hari imitwe ijana, abantu bose imitwe yose barayemera ko irenze ijana, ariko bajya kuvuga bakavuga umwe cyangwa ibiri gusa. Ni ukuvuga ngo hari ubushake bukeya bwo kubishyira mu bikorwa. Reka niri tangazo rigiye hanze n'ibyanditsemo byose, ejo ridashyirwa mu bikorwa bizagaragazwa, bizavugwa,
bizabazwa nyirabayazana ibiri muri ritangazo nibwo bwa mbere leta ya Kongo nyine yemeye ko M23 aho yajya hose ariko ariko butaka bwa Kongo iguma ku butaka bwa Kongo izaturuka izasubira aho yaturutse aho yaturutse bakavuga ko ari mu Rwanda cyangwa muri Uganda yes iyi ntambwe mubona ari kizafasha ko byonyine Kongo yemera ko aho baturutse bagomba gusubira ari nundi mu birindiro byabo muri Kongo ubuze ni Rwanda n'ongera kuvuga ngo ikibazo n'icyo bakungumana hari umuntu uzonyera kubihakana ikibazo n'icyo bakungumani kuko ntekereza ko baneye baje batari kuvuga ngo aho baturutse bakatira mu Rwanda na no mu Bugande ese babaje bati okay tuvuge ko ari naho baturutse ryari dusure mu myaka 10-25 ijana magana abiri ntekereza ko cyarabagonze abantu ni igisekuruza cya kane cya gatanu cya gatandatu wenda koko baturutse mu Rwanda mu myaka 200-300 ijize ubwo zaba nka birukana ngo ngo iki ibyo ngibyo byarasobanutse ni ukuvuga ngo rero ejo iyo nako ejo hashize twavugaga tuti ikibazo ni cy'abanyekongo nubwo ari abanyekongo bavuga ikinyarwanda ariko si abanyarwanda bagomba rero kuguma muri Kongo ibyo byaremejwe ntakongera kubigarukaho igisigaye ni ukuvuga ngo iki rero niba hari ibyo babaza guverinoma yabo ni ibisubizo niba itabashije kubisubiza igashaka uburyo yafashwa n'ibihugu byo mu karere cyangwa se n'imiryango mpuzamahanga cyangwa se n'ibihugu bindi byo byakure ni bisabe ariko dore byaratangiye hari ibihugu bitanu bitandatu byiri biri tayari kuvuga ngo tugufashe kubishyira mu bikorwa none mukanyiti hari itangazo basohoye hari ibyo bavuze ngo nibajye muri Sabine aho ngo n'umuntu ashobora gukeka ko bashobora kutabishyira mu bikorwa ariko reka dubanze dutegereze turebe ko kuko bazahabanya nibyo bashyizeho umukono ku ruhande rw'u Rwanda hari nabibaza batari ko leta y'u Rwanda ishinjwa gufasha umutwe M23 ikabihakana atari ko kuki tubare M23 ihangayikishijwe n'ibikorwa bya FDLR ahubwo kuki u Rwanda rutayifasha kugaragaza ko ibyo bintu bya FDLR ikora nk'igihugu cyiyemeje yuko jenoside izongera kubaho mu Rwanda ariko n'ahandi hose ku isi by'umwihariko ikaba yakorwa n'abasore bagikoze mu Rwanda kuki tubona ubwo u Rwanda rutabishyiramo imbaraga cyane ngo uwo mutwe ushaka gukora ibikorwa bifitanye isano na jenoside habeho uburyo bwo kuwuhashya oya u Rwanda icyo rukora ni kwamagana cyangwa se no kuvuga igishobora guhunganya umutekano warwo ni FDLR ejo na perezida nabikomoje avuga ati njyewe nanasabye guverinoma ya Kongo cyangwa perezida wa repubulika demokarasi ya Kongo hano na demokarasi ya Kongo kujya kuragiza icyo kibazo byigeze no kubaho aho ingabo z'u Rwanda zafatanyije n'ingabo za Kongo muri za operasiyo imwe ebyiri zo kurwanya FDLR nyuma bigahagarara cyangwa se nyuma ntibikomeze ni ukuvuga ngo rero u Rwanda icyo rwo ruvuga ni ikirebana n'umutekano warwo naho kuba rero FDLR cyangwa se n'ingabo zawo cyangwa se n'abakongomani bitewe na ziriya disikuru cyangwa ariya kure guhamagarira abantu kwica bazira uko bavutse bazira ko bavuga ikinyarwanda bazira ko basa n'abanyarwanda bazira ko bafite inkomoko mu Rwanda ibyo ngibyo ni ibireba guverinoma ya Kongo u Rwanda rurabidenonsa rurabyamagana u Rwanda rurabivuga u Rwanda rubibwira ntago ari ibanga iyo ministre w'ububanyi n'amahanga hano ahuye n'abambasaderi arabibabwira abereka amafoto abereka amavideo kuko birahari si ibanga yanize akavuga ati ejo nagira ikintu kiba ntimuzavuge ngo ntimwabibwiwe ntabwo iyo abibwiwe ambasaderi se hari igihugu atabibwiye ku isi nta kindi u Rwanda rushobora gukora kuri iyo politike cyangwa se kuri uko guhamagarira abantu kwica kuko ntabwo wajya kubirwanya uvuge ngo wambutse igihugu imipaka yawe ugiye kubikumira mu kindi gihugu waba uteje intambara waba uteye intambara ariko kubera na FDL nabyo ni ukuvuga ngo nabwo ntushobora kujya kuyirwanya utabyumvikanyeho na Congo uyu munsi se nta basirikare b'u Bugande bariyo mu masezerano bagiranye na guverinoma ya Congo bari kurwanya ADF operasiyo ntihari abarundi se ntibariyo yaba ari ukugirana amasezerano na guverinoma cyangwa se muri cadre cyangwa mu rwego rw'uyu mutwe wa East Africa ariko abanyarwanda bavuze ati ntabwo tubashaka urabyibuka ntabwo tubashaka ntacyo bidutwaye igihe cyose ku mupaka w'u Rwanda harinzwe abari mu Rwanda nta kibazo bafite ntabwo bibuza gukurikirana ngo ejo hatagira uduca mu myanya y'intoki utunyura mu jisho akaba yagira igikorwa nk'icyo tuba tuvuga dukumira akagikora
kikajya cyahungabanya umutekano. Tugomba rero kubitandukanya neza urwanda kirushishikaje n'umutekano warwo ushora guhungabanywa na FDLR. Hakana ibikorwa FDLR korera hariya iyo wende ifatanyije na bamwe mu bakongomani cyangwa se na bamwe mu basirikare byo kwibasira abo bantu runaka. Ibyo ngibyo icyo urwanda rwabikora ni ikintu kubyamagana no kubivuga aho rushobora kubivuga hose kandi rugabikora. Amashusho abonetse yose, amafoto abonetse yose akorwa ku manywa agakorwa n'abantu bagaragara, ukaba wabaza n'impamvu guverinoma Kongo nayo igi byamagana ariko ntibakurikirane, bamwe ari abayobozi abandi ari abalider d'opinion, ibyo byose birahari. Ni ukuvuga ngo rero tujye tubitandukanya, tuti ikirebana n'umutekano w'u Rwanda ni iki ngiki, ikirebana n'uko abantu bari kuzira uko bavutse uko bari ni ukuki wakoraho iki, ni ukukivuga, ni ukukiyamagana, ni ukukimenyesha abantu hose bishoboka. Noneho ababifite ububasha bakabikurikirana nta nzego se z'umuryango w'abibumbye zikora hariya MONUSCO ntera ya hafi yagombye nabo kugira icyo bikoraho, ariko wenda reka twizere ko bagira icyo bakora. Umuntu akibaza rero ati ko Kongo yavuze ko idashaka abasirikare b'u Rwanda kujya muri uwo mutwe wa East Africa, ariko u Rwanda rwo kuki rutagira impungenge z'uko uwo mutwe noneho urimo abasirikare bafatanya na FDLR byazaba intandaro y'uko bagira imbaraga zishobora kongera guhungabanya umutekano w'u Rwanda, kuko u Rwanda nta ko rutaragiye muri mu ngabo les zones de troupes mu ngabo zira nyinshi, ntago bivuga ko mu zindi nzego zose ziri gukoshyirwaho za East Africa u Rwanda rutarimo rurimo, nta n'uwigeze asaba ko muri izo nzego rutajyamo, kuko ntekereza ko nta n'uwabitinyuka kireko bavuze ngo u Rwanda rwavuyemo. Ngaho muri biro y'umuhuza nta munyarwanda urimo, ngaho muri East Africa mu bakomanda cyangwa se mu bayobozi nta munyarwanda, mu basirikare bakuru, mu butasi muki, aho hose u Rwanda rurimo. Aho badashaka ni muri zone de troupe muri zangabo nyinshi zirimo zigenda zijyayo. Bivuze ngo rero niba mu zindi nzego u Rwanda rurimo n'amakuru uzayamenya. Hanyuma simbona uyu munsi abakuru b'ibihugu bavuga ngo dushishikazwe no ku igiduteranyirije hano ni impungenge dufite ku mitwe y'iterabwoba, byanditsemo mu gace ka karindwi se ku mitwe y'iterabwoba n'imitwe yitwara gisirikare ikomeje guhungabanya umutekano muri kano karere. Ati icyo kintu kiraduhangayikishije. Hanyuma Kongo isinye ibyo bintu, nimara gusinya ngo ihindukire ijye gufatanya na FDLR, ikomeze gufatanya na FDLR. Sinzi ko ibyo bintu batinyuka kubikora, cyane cyane ko bazajyanamo n'izindi ngabo izo Burundi, iza Kenya n'izindi. None se bo bazayoborwa ko aba ngabo atari aba FARDC ahubwo aba FDLR. Umuri FDLR wambaye impuzankano ya FARDC bamubwirwa n'iki? Kireke ni inzego z'ubutasi zidakora z'ibyo bihugu n'iz'uwo mutwe n'iz'u Rwanda. Ntago ibintu byoroshye komsa icyo gihe babasha kubongera mu jisho haba harimo n'uburangare. Ibyo ngibyo rwose ntabwo ari ibintu kuko na FARDC ubwayo na guverinoma ya Kongo ubwayo igomba kubyirinda, kuko biramutse binabaye niyo ya mbere yabibazwa, biramutse bibaye niyo ya mbere yabayishe ibyavuzwe muri iri tangazo. Ntekereza rero yuko ni igihe niba ari ikirageze cyo kwitandukanya nabo, nibakomeza gufatanya n'ahandi bizamenyekana. Nibimenyekana ubwo tuzagaruka kuri iri tangazo tuvuga ati se kuri uyu mutwe bawanditse muri aka gace, agace ka hash ndakabona nimero 8 ko bagomba gushyira intwaro hasi, none mukamwe gufatanya ubundi byayo kuko bitamenyekana. Bimenyekanye se bakiye babaza ubwo bavuga ngo iki, nibo babishe iri tangazo. Ndumva rero aho ngaho nta munyegeza agombye kuhaba. Hanyuma umuntu akongera akibaza ati ishyirwa mu bikorwa ry'ibyavuye cyangwa se ry'imyanzuro yavuye mu nama yabereye i Rwanda, mu gihe M23 ivuga iti nubwo twashyira intwaro hasi nibo twagarira ku Rwanda, ariko turifuza kubonana n'umuhuza mu biganiro ndetse n'umufasha mu biganiro, ubu ndavuga Perezida Lorenzo Angola ndetse na Uhuru Kenyatta wahoze ayobora igihugu cya Kenya, ariko bakavuga bati nta gisubizo turabona kandi twasabye ko nubwo twakira intwaro hasi natwe duhabwa umwanya mu biganiro. Yego, ibyo babizamura kongiti ariko umwanya murawuhabwa mugenda muhagarariye na Leta y'u Rwanda. Oya, icyo
ko bivugwa na leta ya Kongo ntibigaragaza ko nubundi kwa kukomeza ku uyu munsi hari ikintu gishobora gutuma Kongo yitwaza ibyo ikintu gishobora kuyorohereza hari ivuga ibintu bibiri munama iti ntago dushobora kuvugana n'abantu bari kurwana ntago dushobora kuvugana n'abantu bitwaje intwaro ya vamunama iti bahagarariwe n'u Rwanda nyamara bavuzemo indi mitwe ntigeze ivuga bayihagarariye hari amagambo umuvugizi wa guverinoma ya Kongo na guverinoma ya Kongo bavuga bitewe n'uwo babwira iriya ni communication iriya no kubwira abaturage bayo dore twakoze ibishoboka byose kagahugu gahora gadutera ibibazo twongeye turakavuga ntacyo bihindura kuri iri tangazo iri ngiri ni bajya kureba ibishyirwa mu bikorwa ni ibi ngibi ntago bazajya kureba ibyo guverinoma Kongo iri gutangaza ariko bikomeza gukongeza mu baturage rwarwango ibyo ngibyo bikomeza nibyo ko ni nawe tuvuga buri wese agomba kuzirengera ibyo avuga nibizo diskuru zizagera zikabuza zikabangamira iri tangazo gushyirwa mu bikorwa bizagaragara niyo mpamvu icyo twebwe tugomba kugenderaho icyo tugamije ni ukugendera ku byavuzwe muri iri tangazo guhita uvuga ngo rero ngo u Rwanda rwa ruhagarariye M23 ntuvuga ruhagarariye Red Tabara bavuze mu ntuvuga ruhagarariye ADF na niyo mitwe yindi ntacyo bimaze pe ni nkana bya bikorwa spectaculaire byagiye bifatwa ngaho tugabanyije amasezerano twagenye u Rwanda arahagaze ku mpaka bazajya batasa 9 ambasaderi turamwirukanye ibyo byose no gufata ibyemezo by'akataraboneka kugira ngo wereke abaturage kuri kugira icyo ukora ariko bitagira icyo bihindura kuri tere noneho rero niba ugarutse ukavuga uti sinibuka ikibazo warubaje neza tujya kuri icyo navugaga kuba M23 uvuga ati irasaba ko natwe nkayo nayo yazajya mu biganiro ngiye ntekereza yuko nkurikije ibyanditse hano ubwo singivugira ariko nkurikije ibyanditse hano yagombye kubanza kushyira mu bikorwa ibyo isabwa niba umuntu akubwira ati sinza avugana nawe igihe cyose uri kurwana igihe cyose ufite intwaro nubwo ajya hanze akavuga ibindi ariko none ibyo yabivugiye mu nama amaze kubivuga bagira nayo icyo bagutegeka tangaza ko uhagaritse imirwano shyira intwaro hasi ubwo ni mu gihe bishoboka nuvuga ngo ubona ubikoze ufite umutekano subira inyuma rekura aho wafashe jyaho bakubwiye ukahajya ibyo bintu bine umaze kubikora wa wundi wavugaga ati simvugana nawe araza kwitwaza iki cyane cyane ko no mu gihe byahise mwamye muganira noneho wowe urabanza ugerageza ushyira mu bikorwa ibyo ni ibintu nibura bitatu bine bagusabye nimara kubishyira mu bikorwa natwe turasaba kujya mu mishyikirano turi abakongomani turi iwacu twashyize mu bikorwa ibyo mwadusabye dufite ibyo tubaza none reka tubibaze wowe uvuga ati ngese navugana n'umuntu urwana n'umuntu ndasa n'ugira gute uzaba umwambu impamvu yitwazaga zo gutuma mutongera gusubira mu biganiro hanyuma mubona mute igitekerezo cyangwa se icyifuzo cya perezida Tshisekedi cyo kuvuga ngo niba M23 isaba kuganira na leta ya Kongo na FDL nayo niganira na leta y'u Rwanda mbere na mbere yavuze gutyo wagira ngo ni umuvugizi wa FDL ifdere ni igomba kwivugira ariko uyu munsi nahoze nsoma mu manza zagiye ziba hari urubanza ruherutse kubera mu Budage aho abayobozi babiri ngira ngo ni uwitwa Inyasi mu Rwanda Shyaka na Musoni nk'abayobozi ba FDRR yari ifite n'umutwe wa gisirikare abayobozi politiki ubwo rubanza rwarabaye ku mugaragaro rwanzura ko FDRR ari umutwe w'iterabwoba urwo rubanza uzajye kurushaka mu rusome rurahari ntabanga ririmo ubwo rero niba uyu munsi hari ahantu dufite ingero dufashe kuri icyo gusa
zaho umutwe w'iterabwoba uganira na guverinoma runaka ntekereza ko na guverinoma ya Kongo ibivuga bikavugwa na perezida wa Repubulika ya Kongo azimeza urwo rubanza kuko nta gushobora kuvuga nta guruzi ntibibaho bafite ambasade mu Budage aho rubanza rwabereye bagomye kumenya ko ibyo bari gusaba ari ibintu ngira ngo nta wundi muntu uje ubisaba ariko nabo bavuga ko Mventura ari umutwe w'iterabwoba barabivuga njye wumvise mvuga ko ari urwanda rwabivuze wende uzashaka naho rwabivuze naho ushobora kuhabona ibi ntiyo bivugwa n'abandi wowe ukavuga abantu muri kurwanda abantu muri kurwanda wabita icyo mushaka wabita icyo ushaka cyose wabita icyo ushaka cyose cyane cyane igihe ugiye kugaragaza yuko udashaka kuganira nabo none se basobanura bate ko ni intambara ijya kongera kubura umutwe ari ukubera ko hari ibyo baganiriye bukuru bari abaturutse Bugande n'umutwe w'iterabwoba ntago rero abantu babiri bari kurwana umwe ari we utangira kuvuga ngo ngewe nkwise iki n'iki ntaho cyose yabikwita ibyo ngo byaho ngo ariko bivuye ahandi bivuye mu zindi nzego ni ahanga tuvuze urukiko rwo mu kindi gihugu tuvuga se ko no mu Rwanda rwagiye gushyiraho pressure ko ariko bakunda kuvuga rujya mu nkiko zo budare rwo muze kuvuga ko abantu ari abo muri FDR bava mu mutwe w'iterabwoba nibo ni icyo cyemezo kirari nibo bakifatiye reka tugendera aho ngaho gusa dushatse n'ahandi nawe ndadushaka kwabona kuko nta cyatubwira ko hari atari izindi manza zabaye muri Amerika n'andi hose baburanye abantu muri FDR usanze sare n'ikindi cyemezo cyafashwe gutyo hari imitwe bavuga ko ariyo yabanjirije FDR yo yigeze kwitwa imitwe y'iterabwoba n'abanyamerika niba koko bigaragaye ko iyo mitwe uko yagiye ikurikirana ariyo yaje kubyara FDR ibyo nabyo ni ikibazo ariko ntago wakwitwaza ngo rero ngo njye umuntu uri kurwana mwise gutya hanyuma ngo ujye kuba kuvugira undi mutwe bigaragara ko hari aho abayobozi bawo bashinjwe icyaha cyo kuyobora umutwe w'iterabwoba dusoza ikiganiro umuntu yakwibaza ubyifashe gute ubu ngubu kuko mu kiganiro twigeze kugera mu bihe byatambutse baravuga kuti ibibazo by'u Rwanda nabwo tuzakomeza kubiganiraho igihe kiza kugera Kongo n'u Rwanda navuga ngo biba bikurutaho kugeza aho ambasaderi w'u Rwanda muri Kongo hirukanywe afanwe muri Kongo ubuhano bwo kuvugana burahari kuko ambasade ntizifunze ntanga ibihugu byacanye umubano none byuka neza umuganda w'ushize wabonye ibyabaye hano i Kigali wabonye ko n'umuganda wateguwe na ambasade ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abayobozi hano bajyamo bakora umuganda bivuga ngo rero abantu baraganira ndetse no muri iri dore ngaho ko mu minsi 60 uhereye kuri itangazo hazarebwa none n'ibirebana n'umubano w'u Rwanda na Kongo byo kuzahura ntabwo umubano rero waciwe imipaka irafunguye hari amabwiriza mashya yashyizweho hari ubwo tubwira abanyarwanda tuti nyabuneka mushishoze mbere yo kwambuka kubera yuko hakurya hari ubwo bahohotera abanyarwanda cyangwa se ababayo nabo bavuga ikinyarwanda umubano urimo igitotsi ariko ntabwo umubano washeshwe burundu ngo ube wavuga ngo ntabwo abantu bavugana kandi niwe barashejwe burundu uretse ko atari nabyo kongera kuzahura binyuze mu bihugu by'inshuti bibungize mu miryango duhuriyemo binyuze no mu bihugu bya kure nabyo birashoboka ariko muzi ntabwo turagera aho ngaho ari nayo mpamvu bavuze bati nibyo kuko harimo ibibazo ni tugerageze kubanza gushyira mu bikorwa ibirebana na M23 n'indi mitwe yose twavuze niba bigiye mu bikorwa mu minsi 60 tuzanagaruka kuri iki kibazo cy'umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo turebe uko uburyo wazahurwa hanyuma ku bijyanye no kurwanya mu buryo bw'imbaraga cyangwa se hakoreshejwe imbaraga za gisirikare umutwe w'Imventura mu gihe waba utemeye gushyira mu bikorwa ibi byemezo byo nka leta y'u Rwanda kuba ibi byemezo byafatwa bakawurwanya ntimubona ko ari ibyazambya umutekano muri kano karere turimo cyane ko imirwano n'ubundi henshi byagiye bigaragara ko itajya iba igisubizo gihamye ku bibazo by'umutekano hari ikintu kigomba kubanza gusobanuka kikumvikana u Rwanda rwashyize umukono kuri iri tangazo
ruraryemera kandi rurwara ryishimiye ndetse ruzanafasha mu kurikira mu bikorwa ibyo ngibyo ntago bigomba gushidikanywa icyakabiri byakabaye byiza rishyizwe mu bikorwa mu buryo bw'inzira y'ibiganiro n'amahoro ni nkuko ibi byakozwe n'inzira y'ibiganiro habashije kuvamo ikintu ubona gisobanutse gifatika noneho rero niki cyakorwa igihe izo nzira zidashobutse barabiteganyije muri ka gacana kugiye ka munane babivuga by'umuhereko kuri M23 ariko binareba n'indi mitwe yavuzwe muri ritangazo nuko ngo bazasaba bakuru b'ibihugu babakorere raporo dore abantu bananiranye dore abantu banze kuva kwizima dore impamvu nizi ese ko twaje nk'abasirikare tubikoreshe dushyire iri tangazo mu bikorwa dukoresheje ingufu za gisirikare abakuru b'ibihugu ni bavuga ngo babikore bazabikora nta muntu numwe wagakwiye kwishimira intambara nta n'uzishimira ko binyura muri iyo nzira reka twese twizere yuko buri gihugu cyashyize umukono kuri amasezerano duhereye mbere na mbere kuri Congo kuko niyo nyirubwite niyo principal igomba kugerageza ko aya masezerano ashyirwa mu bikorwa uzakora iko ishoboye igashyiramo ubushake bwa politiki bw'uko bikorwa bw'uko bigerwaho bitagombye kujya mu ntambara kuko aho intambara ibaye hose irasenya abaturage baka ha zaharira no barazahara bahunga bicwa badashobora gutera imbere urumva re intamba nta kimaze hanyuma tufite no rugero intamba imaze imyaka irenga hafi 30 ntago yake mu iki kibazo dufite urugero rwa Monisco yaje ese yahawe uburyo bwo kuba koko yakoresha ingufu ngira ngo Monisco n'abantu banezi 2020 wenda habaremo bakoze bose ariko tuvuge niba harimo 2020 ntabuze 5 by'abakozi na 15 by'abasirikare ese isi yose yananiwe guha umuryango w'abibumbye intwaro zakura iyi mitwe yose muri kare ya gace bivuze ngo rero hagomba n'ubushake uretse imbere na mbere bwa Congo bwa politike ariko n'ubwo ibindi bihugu niyo miryango yose kugira ngo iki kibazo gikemuke kandi gikemuke mu nzira y'amahoro niho barabiteganyije niba ngombwa bazakoresha ingufu za gisirikare rero tugarutse ku Rwanda mu byemezo byafashwe kandi birureba harimo icyo gucyura impunzi z'abanyekongo ariko bari ku butaka bw'u Rwanda umuntu akibaza ngo iri tangazo nyuma yo kuba ribonye ntabaratangira kwegera leta ngo babwire bati twabonye mu byemezo byafashwe bikashyirwaho umukono na perezida w'igihugu cyacu harimo ko tugomba gutaha bavuga bati mwadufasha tugasubira mu gihugu cyacu iyo ariko ntabwo ari uko bigenda uyiye guzabwira u Rwanda impunzi ziri muri mu maboko ya muryango w'abibumbye muri HCR uzavugana na n'igihugu cyabo ntabwo bapfa kwishora mu gihugu cyabo ngo nuko byavuzwe mu itangazo hari ibigomba no kumanza gukorwa gushyirwa mu bikorwa kugira ngo babashe gutaha icyo bahunze ni intambara icyo bahunze ni intambara ni ukubanza bakareka koko igahagarara ntabwo igomba guhagarara by'agateganyo igahagarara burundu hanyuma bakumva koko hari amahoro bakaba bavuga bati noneho turasaba yuko twasubira iwacu umuntu umaze imyaka 20 agomba no kubanza kumenya ese aho narindi ntawahatwaye kuko bishobora kuzana izindi ntambara ibyo byose ni ibintu bigomba kubanza kwigwaho bigasuzumwa ntabwo gukora ko itangazo ryashyizweho umukono ejo uvuga ngo rigiye guhita rishyirwa mu bikorwa cyane cyane ko icy'ingenzi kigomba kubanza kugaruka ni amahoro bahunze intambara bahunze amahoro makeya n'ibyo ngibyo nibura bibiri bigomba kubanza gusubira mu bikorwa gushyirwa mu bikorwa guhagarika intambara no kugarura amahoro bakaba bagira icyo babaza noneho kandi u Rwanda babamo haseri na Republika ya Demokarasi ya Congo n'ibihugu by'inshuti bigomba gutanga inkunga bikayitanga kugira ngo ntabwo ari abantu bake abantu barenze 50, 60, 70 ntabwo bapfa gutaha gutya hagomba kujyaho uburyo bwo kubikora ariko ikintu cya mbere ni uko habanza kugaruka amahoro reka dusoze ikiganiro utanga ubutumwa ku banyarwanda kuko nubwo ibyemezo byafashwe ari iby'abanyepolitiki ari abayobozi bagomba kubishyira mu bikorwa ariko navuga ngo nabo ibiba hari uburyo bibahungabanya cyangwa se n'ibyemezo byafashwe bakaba bavuga bati tubyitezeho ibi n'ibi ubutumwa bw'abanyarwanda kuri ibi byose ni ubuhe ubutumwa bw'abanyarwanda ni uko icyo bakwiriye kwa mbere na mbere kumenya si uko itangazo ryashyirwe mu bikorwa ejo
nakuri yashyizwe mu mukono mu minsi mike yabikiba hakaba atari byashyizwe mu bikorwa ngo bumve ko ibintu byacitse ngo bumve ko abantu bagiye guta igihe hashobora no kuzaba indi nama ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu ikingenzi nuko ibikorwa byose byabasha kuba bigakemura ibyo bibazo mu nzira y'amahoro mu nzira y'ibiganiro mu nzira y'imishyikirano hatagombye kuba intambara iki nicyo bagomba gushyira imbere bakumva yuko guverinoma y'u Rwanda ishyigikiye ibiba byashyizweho umukono ntago ibagiye gushyira umukono igiye gukina ejo ngira ngo n'umukuru w'igihugu yabikomoje avuga ati intambara arayizira agatsindwa ati nahitamo amahoro ariko umuntu agukoresha intambara nta kundi wabigenza ariko ikishyize imbere ni amahoro hanyuma kubirebana n'umutekano wabo uretse ko rimwe na rimwe hagiye haba gushotorana kwiyenza ibisasu bikava ngira ngo byarabaye inshuro nk'eshatu bikagwa mu Rwanda bivuye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko muri rusange umutekano wabo urarinzwe urahari nta kibazo gihari kuba ingabo z'u Rwanda zitari muri East Africa muri uriya mutwe nta kibazo biteye mu zindi nzego abanyarwanda barimo nta cyakorwa ngo ntibamenye amakuru kuko bose bahana amakuru asigaye no kwizera yuko iri tangazo rizashyirwa mu bikorwa nitanashyirwa mu bikorwa niyo ngombwa abagiye mu nama bazayisubiramo niyo ngombwa bazarara amajoro ariko bagerageze gukora ku buryo ibintu bishyirwa mu bikorwa binyuze mu nzira y'amahoro hanyuma rero tunizera yuko ubwo noneho guverinoma ya Kongo niyo ya mbere bireba igira ubushake bwa politiki bwo gushyira mu bikorwa ibyo bashyizeho umukono kuba yagenda ikavuga ibindi si byiza kuko bishobora kugira ingaruka mbi kandi zatwarana zibonye ariko bishobora no gutuma dukeka yuko umuntu utangiye kuvuga ibindi kandi asinye ibindi bitandukanye n'ibyo ari kuvuga ashobora kutazashyira mu bikorwa ibyo yasinye ariko icyo gihe abanyira bayazana azabyirengera reka dushimire ari mukuru arinda umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda dushimira n'abakurikiye ikiganiro ngira ngo hari ibyo biyunguye hari n'amakuru mashya babonye ni hagira ibindi bidasobanutse tubona ko abanyarwanda bakeneye kumenya n'ubundi tuzagira tubyagire kugira ngo mubageze ubwo butumwa nta kibazo rwose murakoze ubu biroroshye cyane gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose kuri Amazon, eBay, Alibaba n'andi masoko menshi mu mahanga bakora shipping mu bihugu nka USA, Canada, China, Turkey, India na Dubai akarusho wishyura 50% nka advance asigaye ukayishyura icyo utumije kikugezeho ku bindi bisobanuro bahamagare kuri 0 7 84 65 17 40 40 umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano Energy itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezwaho na New Hope wari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 0 7 8 7 31 74 24 22 muri ubwiza bw'Emera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangiye ngo kurangiza vuba kwikinisha amibe infection zitandukanye imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda wabareza kuri nimero iri kuri ekra yawe